ntagira impamvu n'umwe yatuma abantu baririmba ngo mwe gukoma amashyi. Umuntu natera haleluya muyikirize. Niwumva umuziki uryoshye uhaguruke ntacyo bitwaye. Ucinya kadiho. Twe guherekeza umusaza wacu tubabaye. Nyuma yaho rero yaje kurwarira, yaje gufatwa ari ku mugoroba ari nijoro, yitura hasi. Kuva yakwitura hasi ntabwo yongeye kuvuga. Isi rero nk'isi n'umushyitsi sinzayihoramo. Amashuri atandatu n'amashuri atatu yisumbuye. Yashatse umugore wa mbere afite imyaka 18 hari mu 1949. Gusa ikibabaje yari ikinege. Ubunege bwe nta kindi bwari bushingiye ko abantu banjirije bose bari barapfuye. Ari nyacumi navuga nti ahari yubashye Imana, hanyuma ararama amarye kingana gutya. Umugore wa mbere amaze gupfa yashatse uwa kabiri nawe arapfa ashaka uwa gatatu ari we uriya mukecuru umubyeyi wacu dusigaranye. Haguruka mama, haguruka bakureba. Nguyu umushajishije neza. The Choice Live.
azakira parti imwe y'ubwonko yamaze guhinduka umukara hari bamwe babyita ngo ni stroke yari afite n'igihaha cyamaze kuzamo amazi baratubwira ati rero umuntu w'imyaka 98 ntabwo tuzamubaga ntabwo bishoboka ikintu gihari gishoboka ni ukumusindagiza mukamushyira ku mwuka mwabona amaze kugera ku gipimo cyiza mukamukuraho igihe kizagera mu mujyane mu rugo murwaze mu murwaza ariko n'ubundi utekereza ko iyi tapa ariho yo kuremba azagaruka kongera akaba umuntu byo ntabwo bishoboka kuva icyo gihe rero twatangiye kumuba hafi turamuganiriza tangira kumubwira ko akwiye kubyitegura tangira kumubwira ko akwiye kubohora abantu bamwe na bamwe bafitanye amakimbirane n'ibibazo tangira kumubwira kwitunganya urumva amaze igihe kirenga ukwezi bamwe baza bakamusengera abana be baza bakamuba hafi bakamuganiriza rero dufite ibyiringiro bidashidikanywaho ko umubyeyi wacu yagiye mu ijuru nagiraga ngo mbashimire ntabwo ari njyewe uza kuyobora iyi gahunda nta nubwo ari njyewe mukuru w'umuryango hano ariko nagira ngo mfate uno mwanya kuko hari igihe ntaza kongera kuwubona kugira ngo tubashimire hano harimo abahanzi batandukanye abantu bari hano imbere harimo n'abandi bicayemo hano bato bose babiri bamuri kubabona n'abandi nta burundu amazina hano harimo abapasiteri abashumba pasiteri Ngamije umushumba wacu pasiteri Kazenga pasiteri Damien umushumba wacu n'abandi benshi batandukanye hano ntari burundu amazina yabo ngo nze kuyarangiza ni benshi ntekereza ko nitugera mu rusengero haza ku mwanya wo kubakira hano harimo abantu bavuye Cyangugu bafitanye isano na papa bafitanye isano na mama hari inshuti hari abo dusengana hari abo twiganye hari abo turirimbana hari inshuti z'abantu bo mu miryango baturutse Kampembe mu Bugarama hari abavuye igihugu cyose hano hari abantu benshi batandukanye bafitanye impamvu n'uyu muryango wacu hari abaturanyi hari inshuti mwese turabakire muri uyu muryango nubwo n'ubundi nyuma yanjye hari abandi baza kubakira bakuru kuri njyewe ariko mbahaye ikaze mu izina rya Yesu rero ndishimye nagiraga ngo mumare abantu agahinda ntihagire impamvu n'umwe yatuma abantu baririmba ngo mwe gukoma amashyi umuntu natera haleluya muyikirize niwumva umuziki uryoshye uhaguruke ntacyo bitwaye ucinye akadiho twe guherekeza umusaza wacu tubabashye ahubwo tumuherekeze turirimba twishimye dukoma amashyi tunezerwe twishime murakoze cyane reka mbasabe badushyireho indirimbo ivuga ngo mu isi ndi umushyitsi kubana na Yesu iteka mu ijuru ntidutere umunezero umugisha nitwa Elize nizeye umukiza
murakoze cyane ndagira ngo ucunguze uburyo umwete ndasaba abana bakamugundu Zakayo ko bakwegera hano hafi baze hano ndi marembo abana bakamugundu Zakayo bari kubone kafi n'umuza hano ndi babosko ba Samuel basharire nabandi mugire bwangu mukanya rero umurambo umaze gushika hano tugiye kwakira nyuma tuwusezereho uko turi bubigenze kugira ngo byihute mama ariwe madame wa Kamugundu Zakayo ndetse n'abana be na murumuna wa Kamugundu Zakayo ariwe Kayige Meriya nibo barabanza gusezera ku musaza nyuma harakurikiraho abakazana abakwe abuzukuru abuzukuruza ariko bikorwa mu buryo bwihuse abo nibavaho natwe twese turakurikiraho tugenda muri discipline umurongo ku wundi kugira ngo byihute rero turaza guhera kuri zino ntebe z'imbere ntabwo turi bwongere gusubira mu byicaro kuko turahita tujya ku rusengero tugatumara kumusezeraho twerekeza inzira yo ku rusengero ADPR kuko ni hafi n'amamodoka si ngombwa twanagerayo n'amaguru nyuma indi mihango irakurikira irabera ku rusengero rwa ADPR iyobowe n'abayobozi ba ADPR
murakoze. Haleluya. Haleluya. Amen. Turanezerewe ko mwadutabaye. Impamvu twishimye ni uko data atarembutse ahubwo yagiye mu ijuru. Numva rero tudakwiye kumuherekeresha amarira n'umubabaro no kwijima mu maso. Mureke twishime, dukome amashyi, tuvuze impundu, tunezerwe. Nta kibazo na kimwe. Amen. Dufite umunezero kuko umubyeyi wacu yabonye igihe kinini cyo kwitegura cyo kwiyegerana n'Imana. Yarwaye hafi ukwezi tumuri hafi, twagiye rero tumufasha kugira ngo azasoze urugendo rwe neza. Numva rero tudakwiye guheranwa n'agahinda rwose ko nari niririmba twishimane. Abahanzi nibaririmba tubyine, dukome amashyi, tunezerwe. Niba mu ijuru impundu zivuga, mureke natwe impundu tuzivuze, natwe twishime, duhimbaze Uwiteka mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Yeah.
uyu musaza yakoze akazi k'ubwarimu yabaye burugumestre imyaka itatu yabaye moniteri agricole imyaka icumi no kuvuga umwarimu w'ubuhinzi mbese ni agronome w'akagari yabaye rwiyemezamirimo akora ku giti cye kuko yari intangarugero mu karere mu by'ubuhinzi yahawe amashimo atandukanye y'ibihembo by'uko yakoraga neza yabanye n'abatware cyane ko ari uwa kera kera hariho abatware ubu hariho abayobozi we rero yabanye neza n'abatware abana n'abayobozi b'icyo gihe bakurikiyeho neza mbese barumvikanaga kandi bakuzuzanya ndibuka hari ijambo yakundaga kuvuga cyane yakundaga kutubwira nk'ubwira abana be akavuga ati bana banjye isomo ryo muri Bibiliya yavugaga ati ikibi iyo habonekaga umwana wateshutse umwana washatse kugenda ukundi umwana washatse yenda kwihorera kuri mugenzi we ashaka kuzamura nk'amahane kurya harebye abana bagira utuntu nuko akatubwira ati bana banjye ati ndagira ngo mbabwire iyi ni Bibiliya agasoma isomo rivuga ngo ikibi cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi icyiza ikibi cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi icyiza akongera akatubwira ati bana banjye akadusomera isomo riri mu kuva mu itegeko rivuga kubaha umubyeyi ati wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha iri tegeko tujya turisoma tukarinyanyagara ariko ntitumenye n'agaciro karyo tukarivuga nk'udundu bikanyamagambo gusa burya mw'abana mwe umubyeyi ni ikintu gikomeye nimushaka mubakomereho nk'uko batuma muzagira uburame amen ababyeyi abana bawe ubashyirira isomo uburame kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha abenshi bajya bahura n'ibibazo batari kumwe n'ubundi cyari igice bati kiri Kenya kikenyaga uriya mwana ntiyari uzarama ariko ibyo byaturukaga kutubaha ababyeyi umubyeyi ugomba kubaha kugira ngo urame uyu mubyeyi wacu witabye imana umunyabwenge w'umubwiriza yavuze amagambo akomeye umubwiriza igice cya gatanu umurongo wa cumi na kane yaravuze ati nk'uko ntacyo yazanye haba no mu ntoke icyo yapfumbata mu ntoke iri somo riravuga ngo nk'uko yaje ari buriburi muhasome murebe hari ijambo yaje ari buriburi uko niko azasubirayo maze nkongeraho kandi uyu papa yari afite imisozi n'imisozi ariko ndababwiza ukuri nimundebera ahantu tugiye kumushyira ni metero zingahe ni nyimwe n'igice itarimo ni metero imwe kuri ebyiri
umubwiriza arongera avuga ijambo rikomeye mu mubwiriza igice cya karindwi umurongo wa kabiri. Hari uwabonye ngo hasome? Nakomeza kubivuga mwagira ngo hari na kenshi. Yego. Tuharebe se abakeneye kumva bari. Yego, mwahabonye. Ugende wasome urebe ibihavugirwa. Ntabwo nabura kubabwira. Burya iyo nk'uyu washyizemo umwuka yaje aha aba ari ukugira ngo twebwe ubwacu twongere twisuzume twirebe tumenye ko umuntu azagira iherezo. Ibyo bidutere gutekereza no kwibaza. Nasoza mbabaza nti ese baririmbye ese bene data mwese mwicaye imbere abasaza abakuru abagore abagabo abana abasore ubu ko ntawe uzi igihe ko ntawe uzi umunsi mwarihariye murababarirwa. Sikubwiye ngo usubize mwarihariye murababarirwa. Ngo naretse inzoga ngo singisambane ngo siniba sindoga. Izo ni imbuto z'ibyaha. Icyaha uwatasambanye ugahura nacyo Imana ikacyandika. Yesu yaravuze ngo umuntu yarebye umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe. Hari ubusambanyi yakoze? Ubwira undi ngo wagicucuwe cyangwa akamugirira umujinya uwahwanye n'umwicanyi. Aho ni imbere, aho iyo tumaze kwizera Yesu Kristo adufata akaduhindura bashya akaturema mo umutima mushya mu Baheburayo no muri Ezekiyeli. Navuga nti Uwiteka abagirire neza mwakire ijambo ry'Imana kandi n'uyu papa mvuge nk'umuntu Imana nawe imuha iruhuko ridashira niba yarashaje arikeneye. Imana ibagirire neza reka twongere Imana amashyi mu mwirondoro. Urumva ko atabarutse afite imyaka 96. Murakoze cyane na bazagera ni bakeya usibye ko njyewe nzayirenza. Murakoze cyane ntabwo kimwe koko ari turi kumwe rero na mwene data Tos nawe yakugerayo nangaha akatugezaho ubuhamya kugira ngo tugire igihe cyo kuza kuvanga tujye hari ku irimbi mwanya. Haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Ndajejwe n'Imana ko mwadutabaye. Dushimishijwe nuko papa utubyara yatabarutse cyangwa se yitabye Imana cyangwa se yakuye mu mubiri. Ntabwo nabona ukuntu ubuhamya bwe nabutangira naho naza kubusoreza ariko ndavunagura mu minota nk'itatu cyangwa itanu. Papa yatubereye umubyeyi mwiza yaratureze muri izo mbyaro zose 30 mwumvishe abantu bavuze. Nta mwana n'umwe utazi gusoma no kwandika. Abana bose nibura barize. Abatararangije segonderi ni bakeya. Turabashimira Imana. Ntabwo biba byoroshye ariko Imana yabishoboje papa ibyo kumushimira.
papa mwene nabo yakundaga kurwara ariko ngiraga nuko babivuze kare abo bana bose yababyariye mu karere ka Nyamasheke mu Gatare ariko mu myaka mike yarishize naje kubimura ndamuzana we n'umukecuru wanjye abandi bagore bari bamaze gupfa hanyuma ndamwimura ndabazana mbatuza hano hafi twakomeje kubana turashimira itorero rya DPR rya hano ryabakiriye nyuma yaho rero waje kurwarira yaje gufatwa ari ku mugoroba ari nijoro yitura hasi kuva yakwitura hasi ntabwo yongeye kuvuga yaranyereye aragwa ari mu cyumba cye yitura hasi ntabwo yatatse twaje kumara dusanga yaguye hasi turamwegura kuvuga ntabwo yongeye kuvuga ururimi rwahise ruba nk'urwagobwe yarahumekaga agakoresha n'ibimenyetso hanyuma ndaza ndamufata mujyana kwa muganga mujyana hariya ku Ruyenzi hari ivuriro rihari rya Prive rishyashya ku muhanda uzamuka ujya i Gihara baramusuzuma babura indwara hanyuma baka transferi banyuza mu rindi vuriro rya Prive riba hariya ku Muhima bita ngo ni wiwe niba ari wiwe hospital turagenda turahagera baramusuzuma bamucisha muri sikaneri basanga afite ikibazo ku bwonko harimo parite imwe itagiramo oxygen basanga harimo parite imwe yabaye umukara baratubaza ati se uyu musaza byaba byarabagendekeye gute ko tubona usa n'umuntu wagize ibitekerezo byinshi cyane bikaba byaratumye ku bwonko hangirika turavuga ati ntabwo asanzwe ariko yabaye nk'umuyobozi kuva kera nuko hanyuma mu bizamini bamufashe basanze rimwe afite ikibazo ku gihaha cy'iburyo batubwira ko hatangiye kuzamo amazi mu gihaha hanyuma abadogiteri baratujyana ku ruhande baratubwira ati rero izi ndwara arwaye ntabwo zishobora gukira twakabaye tumubaga ku bwonko tukagira ibyo dukora kugira ngo tugerageze turebe ko yakira ariko ntabwo bishoboka kubera imyaka afite nubwo mu irangamuntu ye handitseho ko yavutse muri 28 ariko twebwe yajyaga twicaza akatubwira ko yavutse muri 22 niyo ngo hari imyaka 6 yiyongeraho itari ku irangamuntu ubwo yafite nk'ijana n'itatu cyangwa nyine gutyo twajya tubwiraga ko bampyisi biganye kandi ipyisi yapfuye afite ijana n'ine urumva nawe ni hafi aho n'ijana n'itanu cyangwa n'itatu nuko turavuga ngo batuba turi dukurikije imyaka tubona afite kumubaga ntabwo bishoboka turabigisha twanga kubibwira abantu twari turi kumwe kandi kumwe na mukuru wanjye nawe n'umudogiteri n'umuganga nuko barabitubwira batuba ati rero nta kindi gishoboka ni ukumurwaza kugera igihe umwuka uzashira gukira ko ntabwo bishoboka rero kuva icyo gihe twakomeje kumurwaza baduha transfer tumujyana ku bitaro bya Masaka kuko twashatse ahantu hari bombone kugira ngo bamwongerere umwuka turahabura barahamagara Kibagabaga barahamagara CHK barahamagara Kanombe hose basanga kuri bombone haruzuye batwohereza i Masaka turashimira abantu batuye i Masaka Kesironi n'umuryango we baradufashije cyane batuba hafi n'abana bamuzihe batuye muri biriya bice Mariya ndetse na Roza na Barabani ndetse n'abandi batuye hariya hafi baragerageje ariko cyane cyane Mariya kuva yagera mu bitaro bya Masaka yaratubwiye ngo ngewe nzaza kumuba hafi nzamuba hafi abandi mwese muzajye muza ariko nzagerageza uko nshoboye nitange asiga umugabo asiga abana be akajya arara kuri si
Imana izamwibuke. Thank you.
Papa yari umwana wa cumi mu nda ya se abavandimwe bose barapfuye barashira yari we nyacumi kandi nanjye ndi nyacumi mbere ya mama ndashimira mama yiteguye madamu wanjye wambaye hafi cyanangaje bavuze ko afite abana 29 ni 29 yabyaye ariko ni 32 ni impanga kweza babaze mu byaro ariko ni 33 abo bana rero abariho bose ikintu nabonye gitangaje muri uyu muryango bose barumvikana barakundana ibyo ni ibintu bidakunda kubaho abana badahuje ba nyina ibyo bita amahari ariko ntabwo nigeze mbona muri uyu muryango ni ikintu nabonye gitangaje kandi muzehe afite uko yabikoze neza n'abana be abigisha gukundana uko bangana bose barahuza uwo muryango mwumvise abantu 145 bose ntawugirana ikibazo n'undi mbisangaho bakagisangaho turagenderana turasabana nta kibazo kibaho icyo rero ni ikintu gikomeye nigiye kuri muzehe ikindi kintu nabonye kuri muzehe afite ukuntu afata abana be akenshi nk'iyo twamusuraga yasiribwaranaga na sheri wanjye nkamaze se muzehe yari ari kukubwira ngo iki akambwira ngo muzehe buri gihe tujye gutandukana uhita mbwira ngo mujye mwubaka ingo zanyu neza buri gihe ako kantu yakamubwiraga ikindi kintu rero nanone nibukira muzehe yari inshuti yanjye kandi yamunze akimbona ndibuka kugeza uyu munsi muzehe aho yari arwariye nagendaga atamenya kuko ntabwo apfa kumenya abantu bose nkamukomanga ese muzehe wamenye nkabona ntiyamenye navuga nti ni nyiramugisha agahita aseka agahita afata ukuboko akankomeza muzehe rero nanjye iyo namuherekezaga twamusuye yahitaga aza akambwira ubwo yiheranaga bagitema akamubwira ibye nanjye akambwira ibyanjye we yamubwira ngo mujye mwubaka ingo zanyu neza nanjye agahita aza akanyegera nyiramugisha nkunda akakuka asigaranye n'akawe
icyo jambo mu gihe yarimbwiraga Musenyeri rero mu by'ukuri yari intwari ikindi kintu nshimira Imana Muzehe yatashye neza kuwa kane hari ukuntu buri wese agira uko yizera ariko gihe hari ukuntu njya ndoka kuwa kane narose inzuzi mpitambwira shenongeri rero uyu munsi mbere yo kujya mu kazi tubanze tujye gusengera Muzehe aramaze ati surazana imodoka yawe kuya ntabwo ndi uyizane tumanukane tujyane tugende tujye gusengera Muzehe Muzehe twaraje turamusengera ndamwegera ndamubwira nti se Muzehe uri kunyumva yanyaga ko ari kunyumva ahitaga amfata ukuboko ndangani rero tugiye gusengera ndamubwira nti umuntu agira igihe akaba mu isi ikindi gihe kikagera agataha umaze igihe urwaye ushobora kuba waracumujwe n'uburwayi ushobora kuba warabarujwe n'umubiri cyangwa hari n'ibindi bintu bijya bitujyana kure tukiri mu isi ndabwira ngo noneho ndashaka ko wihana ibyaha byose nubwo utabasha kuvuga ariko Imana yo ireba mu mutima wawe nkamubaza ati ibyo ndi kukubwira uri kunyumva akazunguza umutwe akambwira ngo ndamubwira nti rero tugiye kugusengera ariko nawe mu mutima wawe tekereza ikintu cyose cyaba cyaragutandukanije n'Imana usaba Imana imbabazi hanyuma tugusengera Muzehe arikiriza afata ukuboko arankomeza turamusengera tumaze kumusengera rwose mbona umusaza araruhutse ahita anongera ariryamira bukeye nibwo yatashye uko hari kwa kane kwa gatanu nibwo yatashye uwo munsi rero bimeshe icyizere cy'uko Muzehe yatashye neza kandi tuzamusanga mu ijuru aka kandi kantu njya nibuka Muzehe akunda kumbwira hari igihe yajyaga ansura tukiba mu majyepfo Muzehe akaza naba ntagiye ku kazi tukiriranwa tukaganira akambwira amateka akambwira ukuntu abaye gukomeza inzira akambwira ibintu byinshi yakoze inzira yanyuze mu buryo ajya abona imodoka bwa mbere uko yabanaga ngo n'ababiri byinshi akabimbwira ariko akagera akagera kandi akana akambwira ngo nyiramugisha kumbwa ukuntu ubona imyaka agize ngo nawe uzayigira ako kantu ni akantu mpora nibuka nanjye nkumva mfite confidence nkavuga nti Muzehe yavuze ko nanjye nzarama nta kintu cyapfa kunyeganyeza amateka rero dufite kuri Muzehe ni menshi gusa Imana imuhe ubuntu budashira kandi twizeye ko tuzongera kumubona ushingiye ku bintu wavuze byinshi kandi akabivuga mu mwanya muto yaboneza amaze tumushimire Imana imuhe ubuntu kandi buriya nagira ngo basabe n'abari hano mujye mwatura abana banyu ngo ibintu byiza n'amazina y'abagenurano mugende muyasibishe Minisiteri ishinzwe ibyemewe turagira ngo rero tugendane nanone ku bantu babiri basigaye mukecu nawe yari kugira icyo avuga akavuze ati mfite imbaraga nkeya mwihanga turagira ngo duhe umukobwa we Imana irahari Mariya noneho mu izina n'abahanzi nabo basabye umunota ubundi turahita dusoza kandi wasize kubazi kwikiza igihe n'abantu babahawe murakoze Haleluya Amen nanjye kamana yari na yakoro yose umwana wa karindwi urugo rwa papa rwa kabiri nk'uko tasi yabivuze ni njyewe wakurwaje mu migabo n'imigambi ntiyajya natubwira byose nabivuga ngo nzabirangize ariko ibyiza yadukoreye byinshi ubwo ni njyewe wamurwaje tumutuye amasaka ubwo nari murwaje yamaze iminsi itatu asinziriye yongera kumara indi minsi ine akanuye agahera mu gitondo akanuye akagera ikindi gitondo nanone akanuye nzakubwira abaganga ibyo byagiye gufata rwose umubyeyi wacu ararengera aranakanuye kubera ko nanararaga na mukuru wanjye mu minsi itatu ya mbere twajyaga tumufasha ukuboko umwe akajya asinzira akihengeka undi akajya yahengeka nk'isaha imwe nanone akongera akihengeka tugenda dusimburana data twaramurwaje pe umva mwana w'imana data
ntago yishwe n'ubuse ntago yishwe n'ibindi bindi nk'uko abantu babivuga ngo runaka aragiye arikajya mu buse data n'urwayi utunyatanu ariko byagenda uko ariko kose nubwo yarwaye cyane akarenga hari agahe gato imana yamutije ni ukuri k'ukwezi yari amaze imbanza n'icyumweru ari uburwayi yamaze mu mwuka icyumweru ari ku mwuka kandi abaganga bari batubwiye ko nta muntu wo kumara icyumweru imbere ari ku mwuka nyuma yo ku mwuka ubwo twatangiye tumuhereza kaji kaji yagasoma kagahita gahita zagira ubwoba kubera ko tasi yakunze kumba impande cyane akazi igitondo akazi ikigoroba nkajya amubwira ikibazo ukuntu kimeze nkavuga ngo ese uyu muntu uko mbona tumuhereza akaji kagahita gahita bizagenda aho niho nariye kubona yuko ikibazo gikomeye data nuko namajije kubona yuko yambaye ipampa nanjye ngera kwiheba ariko none igihe kigeze ngera aho gukomera narabyuka saa cyenda z'ijoro nkasenga imana nkavuga ngo imana nkura aha ngaha i Masaka kandi ntukanteteze nk'uko wabindi utazankoza isoni ntukankoreze isoni hano muri leta bya Masaka papa yamaze icyumweru mu cyumweru cya gatatu arahaguruka areguka ariko akajya umweguza igitanda hari n'igihe twari tumweguza igitanda tumuhakaje nta muntu umufashe aribyo byemewe ntangira kumva ibindi bintu bitandukanye hari igihe data wundi mwana uri kuduteza neza uri kuduha icyizere cy'uko data azakira igihe cyarageze umuganga umwe yaraje aratwihebesha tuvuga mu cyongereza kandi umwana yari ahari ntiyamenya ko umwana wicaye ari kumwe n'abazi icyongereza umuganga ashaka kutwihebesha avuga yuko umwana ngo twebwe abarwayi abarwaza barwaje umusaza dufite icyizere cyo kuba ari gukira kandi nta cyizere ntabwo atazakira umuganga amaze kugenda umwana aravuga ati mbe umuganga ati muri ubu iryo jambo avuze niba yabivuze mu cyongereza kandi azi ko twebwe tutakizi ni ukuri papa nageragaho ndi gusenga akanyibutsa mama ukuntu yajyaga ambwira ngo murwaje mu bitaro bya kigora akambwira ngo nimbyuke asenge saa cyenda ku munsi ari buceho satani aranyaga ngera saa kumi ntabwo nasenga mama ahita anyibutsa ati umwana we si ko bagiye gusenga uwo munsi niwe yapfuye papa nawe yaramurwaje noneho yabona ku mupfukamye ndi gusenga akazana ngo kakandambika akamata kamuzi nkamusengera nkabona data yishimye nkamusengera haca mu minota icumi nasenga haca mu minota icumi nasenga imana ni ukuri data imana yamwakiriye icyo nzi cyo data imana yamwakiriye yamwakiriye urubanza kandi ni umuntu kuko muganga yaraje amwatuza muganga w'imasaka wari uje kumuvura arafata umusore ntabwo namukiriye n'abandi bari kwatuza umwana w'umukiza aramwatuza aramwaka umuntu utavuga ari n'umuntu ukwigira gutya ibyo ngiye kuvuga ugiye kubisubira ukagira gutya ikingere ko kuri bugendere turabizamuye aramubwira kugeza ubwo amusengeye muri iyo minsi niho twatangiye tujya kujya tumuha akaji ikintu cyanangaje kandi kikaba hari aho kigera nko kumva n'inyama zo mu nda zihinze umushyitsi ku wa gatanu twasezeranye na tasiye nimugoroba dusezerana ko ku wa kane niho yambwiye ati tuzajyane kamonyi tujyanye kamonyi data yakuye mu mwuka twari turi kumwe basi yaramubwira ati uyu ni mariya ijisho rimwe ryari ryarapfuye irindi ryarasigaye azamura kwa kuboko
bakora kuri rya jisha rebe yuko rya kanura biranga bigeze wajya kuko ndagufata ngufasha itafata hano arankomeza kugeza ubwo imbaraga zirangiye ukuboko kurambarira kuri matera ndavuga nti data ntacyo atakoze data aho bigeze mana mezi umutunga ahasigaye umucyuri kuko nararebaga nanamureba nkabona bitari guverinoma nanjye murebye kuko twari tuje tugiye kumujyana kwa muganga mbona biri mu dukomeranye tugeze mu nzira ndavuga nti kasiye reka tumureke ntitugire ahantu tujye ariko ni ukuri nshima imana ko data yavuyemo umwuka tumuvuye iruhande kuko n'umuryango wari waranabitwemereye turimo no mu nama ngari yo gukibuye baratubwira ati ngewe na Tasiye batugize abantu bazajya banihira umuryango wa Sakamugunguzakayo ni ukuri mu nshingano umuryango waduhaye wo kujya tunihira umuryango wa Sakamugundu ntabwo badufite tuzawunihira n'ubundi nk'uko umuryango wabidusabye ni ukuri izo ni inshingano dufite mbega se n'umuryango wabidusabye burari n'imana yabibonye ko dukwiye kujya tunihira umuryango wa Sakamugundu ubwo rero ni ukuri ibyo navuga ni ibyo umusaza wacu yatabarutse imana ubuhamya imana bashyize mukoresheje kandi kunihira nkumva nk'abana batuma b'ikinyarwanda no kubasengera biningira imana ndagira ngo abantu bene data ni bagiye kudusoreza kugira ngo tugire umwanya wo kumva amatangazo kuko tugiye gusenga ijambo rya mbere twabwira mukomere ntabwo dutinda ku mwanya dufite ariko ntabwo twakora tutagize icyo tuvuga uyu ni umuryango w'abadasigana turashima imana ko tutaje tuje kumuherekeza ahubwo ku wa gatandatu w'icyumweru cyashize twagize umugisha bamwe muri twe ntabwo twaje tungana gutya ariko bamwe muri twe bahagarariye abandi tuza gusura muzehe habaye kuganira nawe nubwo nyine birumvikana bitashobokaga cyane kubera nta mbaraga ariko twafashe umwanya turamusengera iryo ni ishimwe twashimira imana turashimira cyane muhanzi Tasiye ari nawe muyobozi wacu azi kubana cyane n'umugabo w'intwari we n'umudamu we ntabwo twabura kubashimira kandi tubabwira ngo nimukomere uko twitwa turi abadasigana dukomeje kuba hafi mani bakomeze urakoze bene data byonyine guca ahangaha muri iki cyumweru banyuzemo bavuye kwa Titus muri uriya muryango abababonye byonyine babonaga ko ari ivugabutumwa bamwe bavuga bati bavuye bati bavuye gusura uriya muryango wa Titus mwarakoze cyane kandi wamuraje n'uyu munsi muneze amashyi tubashimire imana ibabashe turagira ngo rero umwanya wo gusoza turagira ngo tubagezeho amatangazo itangazo rya mbere abantu batabashije kubona uko basezera bari hariya mu rugo bemerewe kuza gusezera ubwo turaza gusaba kugira ngo baze kunyura uruhande rumwe bashinzwe kudatukore babereka bitewe n'aho bari buze kurebaho umusaza ukuntu ameze muri asirike noneho irindi tangazo rya kabiri gushyingura ni hano haruguru urabona hano hariya kuri sitasiyo hano ku masuka udeviya gatoya uzamuka haruguru ni nko muri metero nibura nka 300 ni hafi aho ngaho dushobora no guciyo hasi bitewe n'aho turi buze gushyingura turaza gusaba batubwira ahimbire ibiri haruguru cyangwa duca kuri uwo mwanya w'igitaka dusanga bajya ubona
ugabari imbere baratuyobora nini watuba mu makuru neza afatika kugira ngo imodoka zitaza guca hejuru kandi wenda tuyobora turaca hejuru turaca kuri iki cyapa cya Gitarama bucya tuzamuka hejuru urakoze irindi tangazo rindi gukaraba kuraza kubera hano mu rugo ni hano muri metero nibura nka mirongo irindwi zibaye nyinshi ni hano hafi ahangaha rwose noneho irindi tangazo nyuma yo gukaraba haraza kubaho igitaramo cyo kureba filime amateka ya muzehe dokumente ya mu rugo niho tuza kujya gute turibuze kuza kuyirebera ubwo numva tudatinzemo ni byinshi izina ry'itorero rya Gihinga rigizwe n'abakristu bagera muri 700 dukomeje kwihanganisha umuryango uwo mukecuru umuzaza tubabwira ngo nimukomere hirya y'ubuzima n'ubundi buzima dushimiye rero abashyitsi baje kudutabara bitabara mwebwe mwese bashumba abavugabutumwa bahanze n'abandi mwese mwaturutse impande enye z'iki gihugu no hirya yacyo imana idakiranye ngo yibagirwe imirimo ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen ushumba wakugirayo inanga wakudushyira imbere y'imana ahasigaye abandi bamara gusezera abatasezeye bagasigara abandi bagakomeza bagenda reka duhaguruke turirimbira ko tutongera kwicara ahari korari iririmba nababwira aho basohokera kugira ngo dusoze iyo gahunda twese ni ukuvuga ngo aho dusohokera abyanze bikunze barabatatu rebe barasohokera hose basohoke uburenganzira bwe no kugahabwa abaza basezera turagira ngo baturuke muri iki gipande cyangwa noneho hagari muturuke ahangaha muza gushya mugenda mu kintu ibyo byiza noneho hagari muraturuka ahangaha muza kukibwira ngo n'abakamyo n'abana b'abanyamakuru babashe gufata aya mashusho neza murakoze Mana wabanye natwe turagushimiye kandi dukomeje kukwereka na gahunda yindi isigaye ukomeze kubana natwe kandi buri wese wagize icyo akora muri gahunda yo guherekeza umubyeyi wacu bamwe bakanambura rero iyo ubona nyine bagutumira ushobora no kwibagirwa gukora izindi Tewo mu minsi yashize hamenyekanye yuko wagiye Uganda ibintu bikagenda nabi baravuga ati Tewo ntabwo azasubira Uganda oya ntabwo kugenda nabi kuba byaragenze nabi wagiyeyo bisobanura ko uhita ucika intege kuko icyari cyanjyanye sinari najyanywe n'uko bigenda nabi nari najyanywe n'uko byagenda neza hanyuma rero kuba harajemo kugenda nabi ni umugambi wa satani wagira ngo kugenda neza nashakagayo ncika intege njyewe rero ndi mu bantu batarambirwa ntacyo byantwaye narakomeje ubu ndi gukorerayo kandi ntabwo numva niyumvamo ko bizongera kugenda nabi ntabwo byari kuba impamvu yo kuba Tewo yahatinya burundu akavuga ati njye ntabwo nzasubirayo
Oya nje ntago natinya. Amaso yanjye abonye ibintu byinshi ku buryo gutinya ngo abantu baguteze baragukubita. Icyo cyonyine kigagutinyisha. Ntaho wazagera uri umunyabwoba. Tewe reka tugushimire cyane dukomeze kino gikorwa cyo gutabara umukozi w'Imana Taseti tusi. Tugushimire kandi ukomeze ushyirimo agatege mu bihangano bigere kure kuko abantu benshi bagiye bakubona. Oya ngomba kugashyiramo. Tewe urakoze cyane Imana iguhe umugisha. Yego yego. Imana iguhe umugisha. Nanuwa bimenyu kubi ari kwicyo nzindu kwitima nishaka ari byo mbiriye gukora ari kwicyo nzindu kwitima nishaka ari byo mbiriye Sunzi kufita magari bihumbi arimo nicho wanene nicho wamitinye mono kujirango zagene mishura mahoro nicho wamitinye mono Wacu Yesu Kristo Imana data kandi Imana ifite ubuzima bw'ibihumeka byose mu kiganza cyawe turagushimiye ko ari wowe uzitangira ryacu kamenya nihe ukora gushaka mu gibushaka cyawakubaza ngo urakora iki tugushimiye ko ari wowe wemeye ko uyu muzehe avuka kwiri ya tariki ndetse kandi ushimba ko kwa iriya tariki nabwo azaba avuye mu mubiri umwishubije turagushimira ko nta kintu na kimwe kibaho utakizi kuko ibintu byose ubikorera kugira ngo wiheshe icyubahiro nubundi turi muri uyu muhango turaguhamagaye ngo uzubane natwe ukore ibyo twebwe tutashobora gukora imbaraga zawe zigenda zigaragara kurusha uko twebwe tubitekereza ngwino ubane natwe imirimo yose ikorerwa hano ube kumwe natwe uheshe icyubahiro turaguhamagaye ngo ukomeze kutuyobora muri byose tubyatse imana twizeye izina ry'umwana wayo Yesu amen Soki mari nyota soki dakama Haibumunu wakumene Yesu Haibumunu wakumene Soki mari nyota Soki mari nyota soki dakama Haibumunu wakumene Yesu Aibu munu wakumenye Waje misi ni wakwemera Bakuteru utwatsi barahakana Ariko mwene ko turarigiye Wabibuze Waraje kuko icyo bumbaga Sopi mari nyota Naho Soki mari nyota, soki dakama Haibu munu wakumenye Haibu munu mari nyota Soki mari nyota, soki dakama Haibu munu wakumenye Haibu munu wakumenye Muryango ukomeza uza Kuko twari dupfuye rubi
waratuye turi bazima kandi tukurikiye n'ibindi tubeye umukecuru imari inyota sopa imari inyota abana b'abakecuru ayirwa umuntu wakumenye bakomeza basezera ku musaza umubyeyi bakomeza basezera sopa imari inyota abana banyakwigendera ayirwa umuntu wakumenye ayirwa umuntu wakumenye Umanzaganye The Choice Live.